Jezi ya Resporo, home away, ikazaba ari ingiyi, niyo Resporo izaba yambaye umwaka utaha. Duhita tunihuta, kuko ndaza gutanga umwanya ku buyobozi kugira ngo babaze n'ibindi bigiye bitandukanye. Hazaba hari na away jezi. Iyi ya mbere ni jezi yitiriwe imisozi y'ubwiza bw'u Rwanda, nk'uko mubibona. Ibi byose bikaba bifite aho bihuriye n'uburyo ikipe ya Resporo yashyize imbere kugenda iteza imbere ubwiza bw'igihugu cyacu. Jezi ya kabiri ariyo away jezi izaba iteye gutya, akaba ari jezi igaragaza itariki cyangwa se umwaka Resporo yavukiyeho, ikaba ifite n'ibirango by'inyambo z'i Nyanza. Ibi byose ni ugukomeza gushishikariza ubukerarugendo nk'uko Resporo yabyiyemeje. Nanone jezi ya gatatu, pinki kala. Iyi ni imwe muri jezi rero twifuje kugaragaza. Murareba ko ifite ibirango nanone bigaragaza imisozi myiza y'u Rwanda, ariko nanone tutibagiwe yuko mugomba kwemera yuko dusigaye dufite amakipe yombi, ay'abagabo n'ay'abagore. Imyaka icumi irashize hariho ubufatanye bwa Skol n'umuryango wa Rayon Sports. Nagira ngo mbakorere incamake ntoya y'imyaka icumi, imyaka twishimira ubufatanye bwaturanze, bwagize imbuto, bweze imbuto kuri Rayon Sports, bwera imbuto kuri Skol, bwera imbuto kuri football muri rusange. Nihuse rero ngeze muri iki gihe turizihiza imyaka icumi. Niho twicaye dusanga hari ikigomba gukorwa, dutegura icyo twise Rayon Week, icyumweru cya Rayon Sports kigenda gitegura kizasozwa na Rayon Day cyangwa umunsi w'igikundiro. Nk'uko mugenzi wanjye Karim yagiye abibabwira, ubu twagitangiye. Iyi ni intango ya Rayon Week. Ejo turahaguruka tujye, twifuje muri iyo cyumweru cya Rayon gukora ibikorwa tugaragariza abakunzi ba Rayon Sports ubwo bufatanye, ariko tunategura Rayon Day. Ni ukuvuga icyo gihe twakozemo twashatse imikino ya gicuti tuzakina. Umwe tuzawukina ku wa gatatu na ekipe y'Amagaju ubere ihuye kuri stade. Kwinjira ni ubu. Aho harimo gukorana na Skol kugira ngo dukomeze twerekane ubwo bufatanye, ndetse abashinzwe marketing ya Skol bakora akazi kabo. Ariko nanone dufite undi mufatanyabikorwa muzi arana iterambere fund, nabo tuzaba turi kumwe, batanga ubutumwa bamamaze, batanga ubutumwa bugenewe abaturage bwo kwizigamira na arana iterambere fund. Ariko nanone muri Rayon Sports turifuza kwegereza abakunzi ba Rayon Sports ekipe yabo ibyo bikorwa byose kugira ngo barebe n'iyo match, bityo twitegure twishimire imyaka icumi, ariko tunitegura umunsi w'igikundiro. Igikorwa nk'icyo twakimuriye nanone kizimukira i Musanze. I Musanze niho tuzagira match ya gicuti na Musanze kuri Stade Ubworoherane ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha, ubu ni kuri 2027. Icyo gihe naho kwinjira ni ubuntu. Ikigamijwe cyane cyane harimo ku ruhande rwa Rayon Sports gufasha abafatanyabikorwa bacu Skol kwamamaza, bazabitwaza abahanzi n'abandi. Ibyo babisobanukiye baraza babisobanuye. Ariko na arana iterambere fund nayo itanga ubutumwa, nabwo kwinjira ni ubuntu. Bityo na Rayon Sports twegereze ekipe, abakinnyi bashya tunabagerageze, pre-season itangire, n'ibikorwa bizakomereza i Musanze. Nyuma yaho rero hari ibindi bikorwa bizakomeza nk'uko yagiye ibabwira kuri gahunda.
ariko yenda nikemeka turaza kugenda tubisubiza mu bibazo muza kubaza tugenda dusatira umunsi wa gatatu itariki 3 ariho hazabaho rayonde umunsi w'igikundiro ndahanashimishwa no kubabwira ngo uwo munsi uzabera kuri stade amahoro stade muzi nshya yakiri 2025 ngo turifuza ko yazuzura abanyamakuru muzadufasha gutanga ayo makuru abanyarwanda benshi baze bishimire Rayon Sport bishimire imikoranire ya Skol na Rayon Sport yishimire ibikorwa remezo igihugu cyacu cyubatse icyo gihe rero ikintu bifuza kumenya ekipe murabizi ko bisanzwe habaho byinshi gahunda ntiturayinoza ariko nkuko mubizi habaho urugendo tukagira aho duhera tugenda tukagera kuri stade urwo rugendo rugasigara mu mateka tukagenda tuvuze ingoma tugenda twishima hanyuma hazaba muri stade nitugeramo hazaba hari abahanzi abadig besh abato murabazi benshi sanga ntanabazi ariko Karima arahari ngo abidufashemo araza kubabwira hakabamo n'izindi activite nyinshi ko twifuza ko abantu baza bakishima bakishimira iyo myaka 10 bakishimira imikoranire ya Rayon Sport na Skol hazamo ibitaramo hanyuma hazabamo kwerekana abakinnyi bazakinira ekipe y'abahungu na staff habamo kwerekana abakinnyi bazakinira ekipe y'abakobwa bazanayiserukira muri Addis Abeba muri Sekafa muri Ethiopie abo tubahana nimero bazakoresha uwo mwaka nk'uko mubizi hazaba na match ebyiri za gicuti mpuzamahanga ekipe tuzakina nsubiye inyuma gato murabizi hari umwaka wabanjirije twatumije Vipers ekipe y'Uganda ikomeye umwaka ushize tumiza Kenya Police n'ubu rero twifuje gutumiza ekipe yo hanze ariyo Azam yo muri Tanzania niyo izakina na ekipe Rayon Sport hanyuma abakobwa nabo bazakina match izaba mbere y'abahungu tuzakina na ekipe yo muri Uganda yabaye championne makobwa KWMP Mizoram Football Women Football Club iyo niyo izaza niyo yabaye champion nayo tukazakina mu bakobwa izo ni match numva amakipe ari amakipe ashimishije azatwereka imikino myiza ngarutse ku bakobwa abatoza bo murabazi ntibazahinduka niba ari abahari hanyuma umutoza wa ekipe y'abahungu bamuberetse ni Robertino n'umwasista w'umunyatunisia Selami unani umunyatunisia bazagera hano Robertino azahagera ni kuwa kabiri gutya ari kuwa gatatu hanyuma ntagere kuwa gatatu gutya ari kuwa kane nijo ngabo rero batoza amakipe naho bizabera kubyerekeye ibiciro murambabarira ejo dufite inama yo kugira ngo tubinonosore tubyigeho tuzabakomunika ejo cyangwa ejo bundi ariko nabyo bizaza kugira ngo mubitangaze abantu bimenye bitegure kugira ngo bazaze kureba match kandi bishyure badahenzwe kuko icyo twifuza nibyo ni amafaranga ariko igikomeye cyane nuko abantu buzura stade bakaza gushyigikira Rayon Sport bakaza gushyigikira imyaka 10 y'ubufatanye bwa Rayon Sport na Skol ikindi kitari gisanzwe nuko icyo gihe tuzatanga ibihembo hari igikombe kizakinirwa kizitirirwa Top Life Cup Top Life murayizi ni kampani dukorana
dufitanye ubufatanye twambara ku kaboko k'ibumoso murabizi kwa hungu icyo gihe rero hazatanga igikombe igikombe ku ikipe za Trinidad ikipe izatwara icyo gikombe kizaba gihari twakina igikombe kiri hariya nkaba rero ngira ngo ibindi yabasobanuriye igihe match ziza nako jezi zizabonekera 2025 hazaba kuza kudedwana n'ibindi ku buryo tariki 30 aribwo bigenze neza 2930 tuzatangira kugura jezi ku isoko kugira ngo tariki 6 tuzabe dusa neza twambaye neza ari umunsi koko w'igikundiro.